Igitondo cyiza wewe ubasha kubana na Upana Media TV. Nk'ibisanzwe rero twongeye kugaruka mu biganiro byacu, aha tugiye kubagezaho amakuru atandukanye yo muri iki gitondo tugiye kuba tuganira. Turi tariki 27 cyangwa se 27 z'ukwezi kwa 7 2026. Ndatekereza ko ariko benshi tumeze, cyangwa se niba mutarazigeraho ubwo biraterwa n'amasaha mwaba mufite. Hanyuma nkomeje gushimira abantu bose bakomeje kubana na Upana Media TV, turayibona mu by'ukuri inkunga yanyu mu buryo bumwe n'ubundi ni ingirakamaro kuri twebwe. Reka twinjire mu kiganiro cyacu tudatinze mu magambo. Amakuru tugiye kubagezaho ni ayahe? Ni uko tugiye kubageza amakuru ari kuvugwa mu bice bitandukanye bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kinshasa bikomeje kuba bibi cyane hagati y'abatavuga rumwe na guverinoma ya Kongo ndetse n'iya leta ya Kongo ubwayo ku bijyanye no guhindura itegeko nshinga kugira ngo Tshisekedi yongere yamamaze manda ya gatatu. Fizi bikomeje kugorana cyane, dore ko mu minsi ishize hagiye hagaragara ingabo nyinshi mu mujyi wa Fizi, ariko kandi amakuru dufite ni uko hari ubwoba bwinshi na wasiwasi ko umujyi ushobora kuba wafatwa. Mu Rusenda haraye hakozwe igitero ca drone cyatwitse ububiko bw'intwaro z'Abarundi ndetse na FARDC, gusa ntituramenya icyo gitero aho caje kiva. Amakuru yacu turayakomereza muri Mwenga, aho ingabo za M23 MRDP zikomeje kwadivasinga, zikomeza kwegera imbere cyane, ubwo ntituzi wenda aho zishobora kuba zigiye guserukira. Mu karere ka Mibunda ahitwa mu Gipupu, nyuma yo gufatwa ibice byinshi birimo Giseke n'ahandi hakomeje gufatwa, ndetse ubu ngubu bakaba barambutse umugezi cyangwa se uruzi rwa Mukuruzi, bakaba barambutse hakurya, ubwo bakaba bakomeje kugenda bigarurira ibice byinshi, dore ko bamaze no kwika mu gice cya Mibunda hafi kinini bamaze kucinjiramo. Ubwo zo ni ingabo za MRDP M23. Reka amakuru yacu yose tuyabimuzi kuko twari turangije kubabwira incamake zigize aya makuru tugiye kuba tuganiraho. Muri iki gitondo amakuru dufite, reka tubaze tubageze amakuru ari kuvugwa mu karere. Mu karere habyutse amahoro mu Minembwe, ni amahoro, nta ntambara ihari, nta mabomba ahari, nta mirwano ihari, babyutse neza, bagiye kugira ibyumweru bigera kuri 2 cyangwa 3 babyuka amahoro, nta ntambara, bimeze nk'amateka akomeye ku buzima bwabo, kuko bari baramenyereye ko iminsi nk'iyi ngiyi babaga bari mu mirwano cyangwa se babaga batewe ahantu hafi ya hose. Rero amakuru meza hari no ku Minembwe abaturage ari amahoro, bararyama bagasinzira, bamwe bararagira bakarara iyo baragiye, baratembera imisozi, baragenda aho bageze hose. Mu by'ukuri amahoro ni urujya n'uruza, kuko abantu bafite ibyishimo, nubwo ibintu bitarasubira mu buryo, dore ko ibice byinshi FARDC yari birimo, ariko kandi yasize ibitwitse, itwika amazu y'abaturage, itwika imihana, itwika amashuri, itwika ibitaro, itwika insengero, ndetse yimba n'imisozi, dore ko imisozi yaragirwagaho inka, yararagaho inka, yabaye imyobo gusa. Ibi ngibi bikomeje gutera abaturage impungenge, ndetse dore ko bagiye banatega n'ibisasu bitandukanye mu mihana y'abaturage. Abaturage b'Abanyamulenge batuye mu misozi miremire ya Minembwe bakomeje gusaba amahanga ndetse na bene wabo kubatabariza ndetse no kubatabara mu bihe bibarimo bikomeye, birimo inzara ndetse no kuba barasenyewe badafite aho kurara, dore ko uduce twinshi FARDC yaramaze kutwigarurira, ubu ngubu nta nzu n'imwe zikiharangwa, inyinshi zakundutse, izindi zikaraswaho n'amadrone, ndetse abaturage bakaba bari kubura naho bashira imisaya cyangwa se barambika imisaya, ndetse bafite n'abana. Ni muri urwo rwego rero ku munsi w'ejo Abanyamulenge batuye i Nairobi bakoze nabyita bakoze igiterane. Bari batumiyemo abanyamakuru batandukanye, ndetse harimo cyane abari biganje, ndetse bari abashyitsi b'imena. Ubwo ni Abanyakenya, abapasitori bakomeye, ntari buvuge wenda amazina menshi, ariko kandi menshi mwarababonye ku ma social media, abantu baragiye babibona. Hariho umucango cyangwa se hariho fundraising yo gufasha Abanyamurenge bari muhira, abaturage basenyewe, banyazwe ibyabo, mu rwego kugira ngo barebe ko bo baramira kabiri, bakaba babona ibyo kurya, ndetse bakaba babona n'uburyo babasha kuba baba muri ayo mazu basenyewe. Gusa mu byatanzwe, mu by'ukuri hagaragaye ubwitange bwiza, kandi Abanyamurenge bashimye abo bari batumiye ubufatanye ndetse no kubashigikira mu gikorwa cyo gushigikira bene wabo. Yego, hanyuma rero reka dukomeze amakuru yacu, tuyerekeze kandi muri teritwari ya Fizi. Muri teritwari ya Fizi hakomeje kuba umutekano muke. Fizi ubwayo irimo ambutiyaje nyinshi. Mu Rusenda haraye haturitse ikibombe kiturikira muri camp cyangwa se muri amura y'ingabo z'Abarundi ndetse na FRDC. Bivugwa ko haba hatwitswe stock y'ibikoresho byavuye i Bujumbura bije kugira gute, bije gutanga raporo kugira ngo bongere basubize MRDP inyuma na M23. Ariko kandi bikavuga ko ubwo bubiko bwaraye buturikijwe n'amadrone tutaramenya nambara ya M23, MRDP, ariko kandi amakuru menshi arahamya ko yaba ari ayabo. Nubwo bimeze gutyo kandi, abaturage ba Bibogobogo barasaba byihutirwa ko ubutabazi bwabageraho, dore ko ngo Abazalendo bari kubabwira nabi, ko isaha n'isaha bashobora kuba babagirira nabi, ariko kandi umutekano wabo uracarinzwe, dore ko mu minsi ishize leta yahageze ikabizeza umutekano. Ako gahenge bagifite rero, MRDP ishobora kuba yahagera nta kiraba, ikaba yarokora ubuzima bw'abaturage batuye hariya, dore ko bamaze imyaka myinshi batotezwa n'izi nkoramaraso zirimo Bayakutumba ndetse na coalition ya Kongoro yamaze gushira imbere yo kurimbura bene wabo. Ahitwa Igiseke muri teritware ya Mwenga ndetse na za Gipupu hose hamaze kuba haba sekirize n'amadubu ndetse n'intare, agace kose kameze neza, Abanyamurenge bararyama bagasinzira, inzira yarafungutse hariya, ushatse wagenda uhumirije gusa kugira ngo udasitara, urahumura. Ariko kandi ibice binini byinshi byinshi birimo za Giseke, birimo mu bice bitandukanye bya Gipupu, kugeza i Nazareti, bakomeza mu Gisani, za Rukarite, aho hose hari amahoro. Ubwo no mu nce za Gipombo hari hamaze igihe kinini, Gipombo yarabaye Gipombo, yarabaye ikibazo. Ndatekereza ko operasiyo yabereye mu Gipopo ishobora kuzagera no mu Gipombo, kuko Gipombo nisigaye ni nayo ikibitse umwanzi mwinshi, uko wakomeza gutera ibice bitandukanye, ngo yakomeza gutera, yakomeza guha ramforo Gipupu, agaha ramforo Gahwera, agaha ramforo Mikenke, ndetse ugasanga ariho hasa naho hari umutekano wa Aduyi usigaye. Rero Aduyi ubwo yamanukaga, biravugwa ko abaturage bamwe batangiye kuba basaba ko ngo basubira mu Gipupu, kuko ngo bizeye ko MRDP ntacyo izabatwara. Reka tubabwire ngo mutahe, n'ubundi ntacabajanye. Amahoro, mugire umunsi mwiza, turabakunda cyane.